Ubusobanuro bw'izina Remy. Remy ni izina rikunze guhabwa abana b'abahungu. Remy akaba ari izina rikomoka mu Kilatini ariko kandi ryaje kwakirwa mu rurimi rw'Igifaransa. Riva rero ku ijambo Remigius bisobanura utwara ubwato cyangwa se umusare. Rino zina Remy ni izina rikunze gukoreshwa cyane n'abakristo, dore yuko hari na mutagatifu Remigius uyu yabayeho hagati y'ikinyejana cya 5 ndetse n'icya 6. Umwe mu mico n'imigirire ikunze kuranga umuntu witwa Remy. Remy ni umuntu uzi kwiyemeza cyane ku buryo ku kintu ashaka kukimuvanaho uba uri kumurushya. Remy ni umuntu uzi kwakira ubuzima ku buryo ahantu hose agiye ashobora kuhaba. Remy ni umuntu ukunda gukora cyane, we yizera ko umusaruro abona uva mu mbaraga aba yatakaje. Remy ni umuntu ukunze kuba atuje kandi ni n'umuntu ushobora kugira inama akayumva. Gusa ariko Remy ni n'umuntu ukunda ubwigenge bwe. Remy kumubwira amagambo menshi utari gushyira mu bikorwa ntabwo ibyo ngibyo byatuma anyurwa. Remy ni umuntu uba ushaka kwibanira n'abantu bose mu mahoro, kandi Remy ni umuntu uzi kubalansa cyangwa se gushyira mu gaciro. Remy ni umuntu byoroshye cyane ko wamugira inshuti. Remy ni umuntu ugira amatsiko menshi. Remy ni umuntu uzi kwiyoroshya ariko kandi akigirira n'icyizere cyinshi. Gusa niba witwa Remy ugomba kwiga uburyo bwo kuruhuka cyangwa se kwiha amahoro mu mutwe wawe, dore ko rimwe na rimwe biba bikeneye mu buzima kugira ngo ubuzima bwawe bugende neza. Niba witwa Remy kandi ukwiye kwiga uburyo bwo kujya wakira ibintu bikubaho cyangwa se kwitoza kwihangana, kubera ko rimwe na rimwe ukunze gufata umujinya byoroshye. Rino zina Remy ni izina ryakunze gukoreshwa cyane mu gihugu cy'Ubufaransa, mu Bubiligi ndetse na Canada. Bamwe mu bantu bamenyekanye cyane kuri rino zina Remy harimo Remy Kabera, hakabamo kandi Remy Ma ndetse hakabamo Remy Bonchaski. Rero niba witwa Remy uzi cyangwa uturanye n'umuntu witwa Remy, reka nkwifurize kugubwa neza. Reka nkwibutse gukora subscribe niba utarayikora, ngo tubane no mu bindi biganiro bigiye bitandukanye. Naho jye nitwa Aimable Niyongira, unyemerere duhure ubutaha.